yego byamushimisha kumva ko byibuze sibyo ndamutse ngo nkubwiye ngo dukundane wabyemera nicyo kibazo yego nicyo zashakaga nibyo nibyo ngiye nakora niba bashaka ko babona navuga ngo yego navuga yego niba bavuga babona navuga oya Okay. Such a nice couple, man. But nyuma y'irandirimbo ni umuhanzi udakunda gukora amashusho. Nabonye bibare n'ukuntu byamujenye mukuntu hari n'agasene nibasuni ku mukozi irandirimbo video yaraboroheye. You already know my people out there. You them call me a good bad boy shot. I call a believer, champion, master, conqueror, free. The teacher, the preacher, conductor, vibrator. Mr. Dreams, the top baddest, top connector. The true monster, the true hustler. The humble man, the most unusual guy. The extravaganza, the motivator. I live the life I love, and I love the life I live. The top shatter, number one. Number one, Ivan Ziki, all the from Rwanda, Kigali. The top shot at number one, Queen Marina. You are going, Queen Marina. Well, going. I'm so good. So good. So you good. Look so cute, man. Thank you. Thank you, so thank you. Thank you, but I'm so hot. You're so hot. Like I'm fucking like hot. No, is this AC? Yeah. Yo. What are going, man? Fresh, bro. Meze fresh. Ariko man, kumazina yawe zakongera Mr. Freshel. Man, uhorana nyine Freshel kabisa. Oh, asante sana. Merci. Marina, wewe siko bibona? The guy ho ari dope. Dope. Right. Ushaka ngo mvuge ibindi? Okay, he's so dope. He's always dripping. He's always dripping, yeah. Yeah. Sure. Thank you, thank you. Sure. Eva, ubuzima bumeze bute byifashe bite? Cyane bon, tumeze neza turashimye Imana. Nyuma y'ikiganiro twakoranye nabonye comment nyinshi z'abarundi ba bavuga amagambo menshi bavuga ko ubeshya bavuga ibiki ndavuga nari ko buriya ibyo ari byo byose ubanza wavuze ukuri. Bige akenshi uzacu ngi umuntu avuze ukuri. Ubwo akenshi abantu baza bakamutuka abandi bakavuga bati nibyo abandi baka ibyo twaranabyibagiye twarabihoreye ubwo bazakomeza izo nzira zabo bazayikomeze ubu twe turi ku zindi objective project ntabwo turi muri gahunda turi mu zindi gahunda okay ni Ivan Mziki ndetse na Marina indirimbo yitwa urugo ruhire remix ni indirimbo ya Intore Masamba ariko bakaba barisubiranyemo na Ivan Mziki ndetse kandi na Marina bari kuri Yago TV show kano kanya byinshi mwibaza byinshi mwabibajijeho video zitandukanye ngufi cyane z'amasegonda 33 cyangwa 40 zagiye zisohoka abantu bati Ivan Mziki akundana na Marina Marina akundana na Ivan Mziki abandi bakabica hejuru abandi bakavuga uko bashatse Marina mu kiganiro mwibuka ikiganiro muri kugukorana na Marina yaravuze ngo afite umuntu abantu benshi bagaruye kari aka video bakajya bavuga bati buriya si Ivan uyu munsi turi kumwe na Ivan ndetse turi kumwe na Marina mu ndirimbo batuzaniye indirimbo nshyashya indirimbo nziza cyane basubiyemo bayiha undi mudiho nakunze cyane indirimbo nziza by the way mwakoze indirimbo nziza Marina aririmbyemo neza cyane Marina waririmbyemo neza cyane merci beaucoup parlez de moi
Merci beaucoup, merci beaucoup. Ivan nawe waririmbye neza cyane. Kabanze ngushimire. Asansana, asansana. Indirimbo baraza kwisanga hasi kuri kino kiganiro. Reka twinjire mu kiganiro nyirizina rero. Imibereho ya Marina na Ivan. Ni imibereho imeze gute? Reka mpere kuri Ivan. Imibereho yacu ni imibereho myiza. Inshuti nziza. Zibana hafi iyo biri ngombwa niyo bitari ngombwa tuba turi kumwe akanya kenshi so imibereho yacu ni myiza cyane muri make yawe Marina ibintu Ivan avuze hari icyo wakongeraho cyangwa ibyo avuze nibyo oya nibyo imibereho yacu ni myiza we good mubanye gute tumanye neza inshuti bavuga gute inshuti nyinshi cyane Inshuti ziri close. Kabisa. Inshuti nyacu. Kinyarwanda we. Tubanye neza nk'inshuti nyanshuti. Nk'umuntu w'inshuti yawe cyane cyangwa inshuti nyanshuti. Muririmbira akantu gato, musampling akantu gato. Nuga kabye yago. Muririmbira akantu gato. Akantu gato. Agahese. Kaba ari ako mu rugo ruhire. Kaba ari akantu uhimbye. Oya ndagukati. Okay. Ivan, n'inshuti nyanshuti. Nk'umuntu mubanye neza. Musampling akantu gatoya. Kabara ko mu rugo ruhire, kabara kuhimbiye aha, kabara kari mu ndirimbo yawe. It's okay. Twabikora ariko tukabaye tugakora nyuma se. Tugakora nyuma. Tujye muri vibe. Tugakora nyuma. Si byo se? Eh. Turagakora nyuma. Okay. Umuntu wabambitse ninde? Ivan nk'uko navuze ngahora kuri top kabisa kubijyanye na drip. Ndifuza kumenya umuntu wabambitse yaba wowe ndetse na Marina. Yellow. If I am a black hair and white, Marina nagubibona. That's so cool. Nagona is for real. I swear, the vibrator. Nari panze cyane. Oh yeah. Marina gutwa ipanze. Ahubwo rukuno rushuti cyane. Bagatekereza ndi ibintu byenda kumera kimwe no. Kabisa. Yeah. Okay. Reka tumenye igihe Ivan yamenyaniye na Marina. Mwamenyanye ryari kugera naho mugira umubano none wo kuba mwakorana indirimbo. Kuko si ntekereza ko mwabyuka mu gitondo ngo muhite mupanga gukorana indirimbo. Harabanza akaba umubano kumenyana, kumenya umuziki wundi. Marina yafashe igihe cyo kumenya umuziki wawe, ufata igihe cyo kumenya umuziki wa Marina, igihe kiragira murahuza, muza no gukorana indirimbo. Uwamumenye ryari Marina? Shatumananye igihe tuziranye kabisa. Imyaka nk'ibiri, itatu, ibiri. Ibiri. Bwa mbere muhura? Yeah. Cyangwa bwa mbere mumenyana? Mwamenyaniye kuri social media cyangwa mwamenyanye muhita munahura gutya imbona nkubone? Kamureje yagisubiza icyo kibazo. Ntabwo twamenyanye kuri social media. Ntabwo bijye biba kenshi cyane ko muhura nawe kuri social media twamenye inshuti. Twamenye vis-à-vis. Mwahuriye he? Irya mbere twahuriye Arena. Twahuriye kuri Arena. Ariko ntabwo twize tumuvugana. Ntabwo twe tuzanye. Kabisa. The first time. Hamwe ikindi gihe tuza kumenyana turahura tube inshuti byo. Birikora. Muri icyo gihe umubano wanyu reka iva wari gusubiza kino kibazo wakomeje gukura gute kuko umubano urasigasirwa impamvu uvuga ngo umubano wanyu wakomeje gukura gute uyu munsi muri kumwe mu kiganiro ariko muri mu kiganiro atari uko muje nka couple muri mu kiganiro kubera indirimbo iyo ndirimbo niyo ndi bwite umuzi ndetse wagaragariyemo amarangamutima ugaragariramo umubano wa Ivan ndetse na Marina wakuze gute wakomeje kugenda ukura gute sinzi nk'uko yabivuze nk'aho byikoze hari ukuntu abantu bahuza noneho ugasanga birenze no kuba abana ahuza babaye n'inshuti ku rwego biri sinzi uko nabivuga kuri njye ntabwo nakubwira ngo icyo nzi cyo ni uko byikoze tugira umubano mwiza unarenze no kuba mwiza kuri rwa rwego
wenda ari nabo hari nabo bagiye bibaza yuko wenda habari niki yego sibyo wenditse tutujye byo kuvuga ngo umubano warenze kuba mwiza none ndi gushaka ikintu kirenze kuba umubano ari mwiza nyivuze ndasiga narumva umeze neza I'm good. Umva wishimiye kuba wicaranye na Ivan. Nawe no kuba twicaranye na byo biranshimishije. Wow. I'm fucking empty. Where's my phone? I'm going to go to the phone. Ibyo yavuga bitandukanye nibyo wenda we wavuga. Ngongo iki? Umuntu nakubeshye ikibazo gito kiranciye. Navuze ngo uburyo umubano wagiye uko. Ibyo Iva ashobora kuvuga wowe ushobora kurenga. Uriga ntabidasanzwe. Nago umubano wizigura bindi. Cyangwa wenda mu ndi buryo budasanzwe andi bantu batazi ni bisanzwe inshuti nyine twaramenyanye tubishuti dusanga twibera inshuti cyane and then urabizi nagaba hano tuba turi ahantu hatandukanye nta kindi kintu cyetse wo keeping in touch nyine you know rero abantu bada keeping in touch ubushuti buragenda communication bihita birangira aho ngaho twe rero twa keeping in touch hanyuma nyine dukomeza kuba inshuti ego iva ariko ubanza wararyohewe nari nzi ko wagombye kuba warasubiye hakurya hariya ubanza waragize ibihe byiza bituma ukwanga yes of course iyo umuntu ari mu rugo agomba kuba ameze neza naryohewe narishimye kandi mba nari mfite n'ibindi bintu ngomba gusohoza yego mfite amaproje menshi nagomba kuba nakoraho and then nkabona gutaha muri ibyo bihe wagize Marina rimo ari mu bihe byatumye wenda ukwama Marina afitemo nkakangaye kwijana mu bihe wenda byatumye ijana kwijana eh none se sibyo uzi kuri wenza kibazo byinjira ari kwerekereza na humvishe ariko reka nkwibwirira mbifite muri 150% Ivan nibyo aha si yabikobwiye se nibyo ati wow yego Twigire ku ndirimbo urugo ruhire igitekerezo cyaje gute mwatekereje kuba mwayisubiramo gute nabonye comment ya Masamba kuri ino ndirimbo avuga ati kuba abajene basubiramo indirimbo zanjye ni iby'agaciro gakomeye cyane kandi bizasigasira umuco bizasigasira kumva ko bya bintu twakoze bitigize biteshwa agaciro ahubwo abajene baragaruka bakabisubiramo bigatanga undi mwimerere mushyashya bishobora gutuma legacy yacu ikomeza n'ubundi kabisa igitekerezo cyanyu rero cyo gusubira muri rugo ruhire cyaje gute mbona avuka ugitekerezo cyari cyanjye ndangije ngisangiza Marina turumvikana ariko sibye ko Masamba we yarazi neza ko iriya ndirimbo ngomba kuzayisubiramo no mu bushize ikiganiro twagiranye ubiye kuri iriya ndirimbo twe yari ifitanye amateka nanjye na Masamba yego mu kiganiro twakoranye ubushize nayivuzeho nubwo ntavuze ko nyifite muri projet nzakora so biba ngombwa ko twicarana tubivugaho turabeganira twese dusanga ari igitekerezo cyiza bibyara izindi mbaraga ahubwo kumva ko twanayikora tukanayikora n'ubundi buhanga n'izindi mbaraga yawe Marina ubundi Masamba Masamba kuri wowe mbere y'uko muhura ngo mufataga gute ngo mwumvaga gute namufataga nk'umu legend n'umuntu nakuze numva akora indirimbo nziza nayo numva indirimbo zo kuva kera ndi umwana nkura maze no gukura maze nkome gutya you know hanyuma nari mfite nangizo nagiye nkunda ziwe kumva rero idea iva ariko mbwira ko ashaka gusomera indirimbo nese mvuga ati
Amen. Ndambwiye ati nange nahoraga mbyifuza. Kwanza twari tunabivugana kuri telefone ko nshaka gukora indirimbo ya gakondo n'icyo byose twari tubiganira. Rero kuko yari afite igitekerezo cyiza n'indirimbo zanjye ari nziza y'amasamba ndavuga why not? Tukaba ari indirimbo yo muri Regent tukayisubiramo kuko n'ubundi nsanzwe ari nziza. Nuko twabikoze. Indirimbo imaze iminsi itanu niba atari itandatu igiye hanze. Indirimbo irimo kurebwa cyane. Imirarebwa cyane nivuga ngo imirarebwa cyane ndabishingira ku mibare y'izindi indirimbo zimaze iminsi zisohokanye nayo. Mbishingire ku kuba ari indirimbo yari isanzwe iriho ariko yasubiwemo. Mbishingire ku kuba ari indirimbo irimo Ivan Music ndetse na Marina ndetse na Masamba. Mbishingire kandi ku kuba ari indirimbo itereye gakorewe promotion nkuko wenda uyu munsi bitangiye. Ariko ikaba imaze kugira ibihumbi hafi 268 niba atari 68 urumva ubwayo yicuruza kuri social media cyangwa se kuri YouTube kugeza amagingo ya wenda tugiye kugira icyo tuyongereraho ariko ntabwo ndi buvuge ko ari ubushobozi bundi burutugo yari yikoreye y'ubwayo yikoreye marketing kabisa feedback azi kuri ino ndirimbo mwebwe mukimara kuyisohora ese muyikora mwari mufite iyi ntumbero none umurimo murabona ari ibikirimo kwerekana mu bantu feedback azituruka mu bantu asubize feedback twayikoze kwanza muyisubiramo twisubiramo okay iva nago nibuki ibintu natekerezaga ariko nge hari ibintu natekerezaga bimwe cyo tunavugana twayikoreye abantu bakundana cyangwa abantu bateganya kurushinga cyangwa barushenze kuko akenshi ndimba nyimbarimba mu bukwe bw'abantu sibyo ego mu bukwe bw'abantu gusora abageni babwira ati mugire urugo ruhire bla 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 ibintu byinshi n'indimbo nziza ariko ijyanye n'ubukwe so nahoraga nekeza ko ari ndimbo abageni bazabifashisha mu makwe yabo kuko ni n'ubwa mbere nari nkoze gakondo nifuza ko izajya yumvikana ahantu hari abantu bishimye bameze neza bafite ikintu kiri special bakoze na public itandukanye ikindi nta kindi nicyo kivuga ngo public itandukanye no kuba twayikorera abantu barushinze nabifuza kurushinga vuba aho ngaho bakanisanzura ku buryo nyine bakeneye nka Debora yes of course hari n'ukuntu abageni wenda bashoko batekereza ati Marina ntabwo afite indirimbo yaturirimbira tumutumiye kandi ndabahari babanyifuza naravuze reka ngire amarembo cyangwa inzira yo kugira ngo babone chance zo kujya bahamagara nkaza kubarimbira mu makwe yabo sometimes you know bajya bana bisanzure mbese muri make hanyuma Ivan feedback murimo kubona zimeze gute kabisa ni ibintu by'agaciro cyane nanavuga ko ari n'ibintu bikomeye cyane kuko nkuko wabibonye niko natwe twabibonye nako tunabyakira ahubwo mwabwire nti asansana kabisa merci cyane ko muri kutugaragariza urukundo ruteye ubwo usibye ko yego twabakoreye indirimbo nziza muri no kuduha ubuhamya ko twabahaye n'ikintu cyiza kabisa kirenze ahubwo ni mukomeza ahubwo mudushyigikire ngo bigere ku rundi rwego muri kutwereka nyine mushaka indirimbo igeraho kabisa nadushyigikira tuzabahanindi tuzabaha n'indi vuba cyane twereka urukundo urwo rukundo ni ruza none iri inyuma biteye ubwoba ibiri inyuma byo tubizeje ko yago no joke kabisa niba twereka urukundo ibiri inyuma byo nibyo bibi oya niba twereka urukundo rwinshi cyane kabije rw'indenga kamera kuri iyi ndirimbo ku rukundo ntabwo tuzabibona uzayiba oya ntabwo babikora kuko bari kutugaragariza ko kabisa bari tayari kubikora ahubwo ni bihute gusaba bidukora cyo byose yeah kura clipa hanyuma Marina urugo ruhire mbere yuko isohoka hari video yawe yasohotse na Ivan abantu baravuga bati se Marina yarongowe Ivara mujyanye ndagira ngo tubwire kare aka video kafashwe nande kuki kasohotse kare gafitiye nkuko bisanzwe mu buzima busanzwe hajya soka footage za coming soon zo kuba kunza aka video bona kare cute kaga posting as long as biri muri video ntacyo byari bitwaye nta intego yacu yari igamije kugira ngo tubwire abanyarwanda ko twashakanye kuko ntabwo twe twashakanye ari video twa turi gushootinga ahubwo kubera ko tugize tugira ikintu kimwe yari acting kuko nta kintu kimwe twize wenda tubivugaho kindi niyo mpamvu batekeje ibintu byose gusa nta bukwe
we ntabwo ntabwo ni video si babibonye se muri video shooting babibonye ko ari video shooting uburyo bibaza ngo nabuko ntabwo ni nkaho ari ikintu tumuhishije mbese muri make twagutumira dufite ibaze utabutashye ibaze ntabutashye none se Ivan karaka video kamaze gusohoka hakurikiye wiki nkawe nk'umuntu nyine wari wabibonaga hakurikiye wiki bo usibye ko abantu nasanze bari bafite byarabashimishije comment twaje kubona nyuma yabangiye yabawe abenshi bari bari wow nice couple wow ntibabyumvaga ariko ari nabandi wenda bavuga n'icyana barakitujyanye batujyanye umwana sha inigido twaye cyane aho ngaho mukanuye ariko n'ubundi Marina zagenda gutyo none se niba muraho mukanuye mwibwira ko Marina zaguma hano gutya tubira mupango gutyo ariko nabari n'ibyana byababaye by the way nabyo bituze kabisa nukuri kabisa mu bituze ubu se murumva Eva zagumaho gutyo tu kandi mu bihe byiza agira I Kigali Marina afitemo ijana 50% muri mu biki Namuze jamais long tan kujana. Aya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 y
Yago utazatuma abantu bibaza ibintu byinshi ntaga ibintu uri kwereka abantu uri kuvuga ngo Nago nashaka kumvisha ko tuvuge nk'icyo kibazo warubajije abari mu bukwe nge nawe twakoze ubukwe waririmbira undi nsanga twese twaririmbirana kuko iyo ndirimba yose tuyirimo ahubwo verse yanjye ndatesheje nsanga nago nge naririmba nibwira ahubwo yaririmba verse yanjye sibyo nanjye nkaririmbiye twagiye Oya, not now. Is that not true? Okay. Oya, you must train in the limbo. Okay, I'm okay. Okay, go, yeah, go, yeah, go. Okay, sweet, Angela. Angela. Ni marine. Ugukuye mu rugo iwanyu uramuzi shenge nirwe kumubahizi. Yeah, so kumuguranye so amahitamo yaje niko bigenda ma niko bigenda mama yeah ngizi ngizi mundu surgunye urugo ruhire senshuti zanje Mama, urabeho, mama, urabeho, yeah. Nyampinga, urabeho, senge. Arahogoje. Arahogoze uyu mugabo. Usanze uwagukunze Imana yaguhitiyemo. Uzamukunde nawagukunde mazajya nagutashya aho mwicaranye ngizi ngizi mpundu zurgunge urugo ruhire senshuti zanjye mama urabeho mama urabeho che Marine urabeho
urabeho senge Marina disi vuba hari igende narigende muri video ibiki mwabagabo oya none tugiye muri mu buzima busanzwe na buzima budasanzwe ngengira ubura ibintu byose bari ubuzima busanzwe kabisa warigendeye kandi wamaze kwigendera kwa Ive muri video yarangiye muri video yarangiye no tuko kufika kuri ariko umunsi ibintu mwakitinze muri video bizaba impamo Ivan none ukamwijyanira byanyabyo apana birabyo muri video uzaba ari umunsi umeze gute kuri Ivan uzinzira bicamo kugyangana bajyana abandi niyo mpamvu baje Ivan ngo uzaba ari umunsi umeze gute kuri Ivan aho gusaba bizineza kuzaba nyine nanjye ndabaye ngo biramutse bibaye waba ari umunsi umeze gute kuri we Ivan waba ari umunsi umeze gute kuri wowe tubwize ukuri mutubeshye biramutse bibaye kabisa Sinja. Yego. Ndabizi nazo iki kibazo bajije ukizi tu. Aha. Igisubizo uragifite. Imagine ibintu byabaye. Sweet byumva. Marina. Musene ngo. Wari umunsi umeze gute kuri wowe. Bira ibintu byabaye muri video bibaye impamo noneho. Byabari byiza cyane. Nabanishimye. Like special day. Oh, subizi wowe se. Ariko ndi kukubwira ikibazo wowe nago ndi kubuka uburyo wakibajije mari kintu nzi nuko utari umwana mwiza yego yarahindutse warahindutse inshuti yanjye ibibazo byawe bimeze nka fiziki turimo turivugira ku rugo ruhirire exactly I know ariko uzagira urugo ruhire ni ukuri merci mana ira ndimbo kandi uzambare yinure ku munsi wanjye w'ubukwe Ivan muzagira urugo ruhire. Wese. Asansana. Wese. Je nawe cyangwa nuwe bazarugirana? We nawe. Eh. Okay. Yembi furije urugo ruhire pe. Nibiba. Okay. Okay. Merci. Asante. Merci. C'est bien. Ukina n'umwe ari kubihakanye ngavuga ati oya. Bifase nge ni Oya nuko si ibintu bisanzwe se mwisi. Si byabaho se? Byabaho. Wavuze ngo biramutse bibaye. Biramutse bibaye. Twavuze. Yeah. Marina uzubwenge gira gutya. Ikintu wari wagiye gukora ku ishuri kwari kwiyandikisha no kumenyana n'abanyeshuri. Gusaga ngi nange ni inshuti. Gusa ku ishuri. Kukugenye ngo Hanyuma twinjiye mu tuntu n'utundi. Hari amashusho nk'uko nakomeje kubigarukaho yanyu muri kumwe bigaragara ko muba mwisanzuranyeho umwe aryamye ku wundi undi asa nkaho nawe anezerewe ari ya mashusho ni kimwe yavugaho ni nayo ngira ngatuma abantu benshi bavuga bati Iva ashobora kuba ari mu rukundo na Marina Marina ashobora kuba ari mu rukundo na Iva Iva ni iki wayavugaho afatwa gute afatwa ryari afatwa nande afatwa n'abapaparazzi z'abapaparazzi bayafata kuko njye ntago tujya dufata video twebwe abapaparazzi nibo bazifata kandi no mu kanya se bari bayidufashe turi kwinjira ya no mukanije dore mbonye umutipe ndamufasha adufasha video turi kwinjira ega ntabwo baba batwara ita mitangira gutya muri kamera yo nakamubaye so paparazzi rero rega umuntu wese yabaye paparazzi upfa kufite smartphone kandi nabwo ntabwo ari bibi urumva umuntu nimba agiye gufata ikintu wenda nuko bakimushimisha cyangwa cyamushimishije ntabwo ari urwango ndabizi ntabwo ari urwango ariko aba paparazzi nibo bafata zera akenshi se muri he buri tura tu video dufashwe atandukanye biterwa naho turi kuko ntabwo nziza video zose ziriya nzira zisa nanjye ntabwo nziza ariko izo ngenda mbona zo turi ahantu hatandukanye ikintu cyitwa guhabiza umugenzi wawe cyangwa umusore cyangwa umukobwa ni ibintu ntabwo ari ibintu ntabwo ari uguca inkamabere iriya video yanyu mwagaragayemo mumeze nk'abantu barimo gusomana iyo murayizi cyangwa mwayo ka video rwose mwegeranye ubona ko hari umubano feelings ziri hagati y'abantu babiri twenda gusomana kwenda twarasomanye cyangwa twenda gusomana ntabwo nzi urumva kwenda kose ntabwo nzi video ntabwo nzi video abonye ariko twe ntabwo tujya dusomana gusomana bizu izina rya Yesu ntabwo twabikora ntabwo twabikora twabihera hehe
ntabwo ngenzi ikintu ushatse kuvuga kuri ya video sibyo cyangwa reka tunabiveho iki ni kibazo cy'amatsiko oya ndasigubwiye abanyarwanda ko iyo video nayo hari abanyarwanda tujya ngo twihari dufite hanze turi gusoma izo dufite turazishyiraho nabo baraza kwirebera icyo nzi nuko ari busanga turi gusomana muraza kubona ukuntu yagabeshye yago yarahindutse bw'abanyarwanda bwe hanyuma ndagira ngo mutubwire reka ndahera kuri Marina Marina impeta wambaye ku kaboko k'ibumoso ku rutoki hano ifite ikihe gisobanuro nabonye ari ifite ibara rijya gusa neza neza n'iryo Iva niyo Iva yambaye niba ari na gift niba ari n'impeta ifite ubusobanuro nabwo tubwire oya ndi gutekereza ariko gusubiza bisaba gutekereza ntabwo bavuga gusubiza gutyo burasi I just like it like this ndabikunda niyo nambaye impeta warayambitswe cyangwa niwe wakiguriye ndarayambitswe Iva uyu meta wambaye aho ngaho ifite ubuye busobanuro ndabona igifite ibara rimwe birenda gusa ya birasa kabisa nuko wonyine rero iyo umugabo ariko ibara urabona ko ari rimwe na shape na nuzana ntagatworoye yego we ubanza bitandukanye to ngatubwire ubusobanuro tugura ubusobanuro bwayo Iva bo kuri nge ni meta honda kandi mba nishimye kuba nyambaye Marina umuntu wakwambitse kano kameta ari kure cyangwa muricaranye ari kure oye no mbaza neza n'iki kibazo mbaza ngo iyi meta ni Iva yikwambitse utenze kuba iyi meta ni Iva yikwambitse ntabwo ari wa yinyambitse uri yambaye ryari maze igihe kingana n'icyo yambaye ntabwo namenya ariko ntabwo ari kinini cyane nk'ameza angahe buriya ni angahe umaze nk'ukwezi kumwe cyangwa abiri mbona nambaye impeta abanyarwanda rero muri abahanga nizere ko mwamaze kubyumva ndabizanyirwa n'abahanga nje bareba ibiganiro nabo bakikuriramo mujye muri comment mutubwire ibyo mukuyemo kuri aka kantu gatoya ni ukuvuga ngo Marina abajijwe igihe yari amaranye ino meta abajije uwo bicanye atari ryo buriya nyimaranye igihe kingana kuko akenshi mba mbizi arabizi he's my closest friend I swear nishuti yanjye turahura na kenshi rero nyambara yarahari arabizi nyine igihe nagwere ko sinsanzwe nambara impeta ahangaha hanyuma kuki wayambaye aho Marina hano bisobanura ko uri married sibyo I feel like I'm married oh someone you married someone don't take me serious yeah muri make Marina aba yumva yarashatswe ameze nk'umuntu washatswe je tuvugana one I'm married Marina wararongoye. Aba bafana banjye bari kuba badira ni ngo ufate ibitinga nyamwe. Ariko kuki mushaka kubabaza abantu? Kuki umbaba? Oya nago oya bisaye. Oya nago mu buzima busanzwe cyangwa wenda honestly I'm not married. Nago ndi married. Kuko ona ndi married. Nabahamagara. Nabatumira inshuti zanjye abafana banjye. Ameze nk'umuntu warongoye. Eh? Feelings nyine. I feel good. Don't ask me too much. Don't you ever. Don't you ever. Don't you ever ask. Ni agatibisho turi kumwe na Marina ndetse na Iva Mziki bakoze indirimbo basubiyemo bari kumwe na Masamba Intore. Masamba nyuma y'iriya ndirimbo ni umuhanzi udakunda gukora amashusho. Nabonye bibare n'ukuntu byamujennyemo ukuntu hari n'agasene
niba suni kumuntu niba hanyuma gase nubona ko nyine hari ibintu bimujena hari ibintu bimujena kandi koko ni mu gihe bariya ba papa bo hambere bikoreraga indirimbo zikagenda ntago bakoraga indirimbo bagamije kwiyerekana no kwigaragaza ahubwo ugasanga igihangano cyaragiye kiramenyekana bitewe na message zirimo ugasanga rero umwanya wo gukora video rwose kuri bo ni muke nta nuwo babona nta nibyo banashaka batanabyitayeho nyuma yuko mukoze ira ndirimbo video yaraboroheye kubera umuntu masamba niwe nshaka ko turebaho cyane ntago byari byoroshye nimba ari video nakoze mu buzima mbese n'abandi twakoranye yatuvunye yadutwaye imbaraga niriyo murabona ko bitari byoroshye ni video yasabaga ko umuntu yitanga ni nk'aho nyine byigara ubuko nyine twatashye cyangwa twakoze kabisa yaratuvunya kabisa ni nayo mpamvu byaba byiza ahubwo bakatugaragariza izo mbaraga twabahaye ko bari kuzibona gukora mariage ni ubukwe buri twakoze ubukwe ni nk'ubukwe ibaze nyine abantu bagenda bakora amakwe barabizi bazi ukuntu bivuna ni nko gufata ubukwe nyine bw'umuntu akaba ari bwukora noneho nibe no mu bukwe ntabwo ushobora kubwira ntabwo umukameramani yakubwira ngo hari akantu ntafashe ngo wenda ngo subiramo ubwo urikomereza ariko hariyaho urumva ni ubukwe plus ko ugomba gusubiramo mu gihe producer cyangwa director atarabona ibintu ushaka urabizi ho wagiye ujya mu mashooting kenshi byari ntibigoranye ariko zari iminsi ibiri itatu twashutinze iminsi itatu ubwo iyo minsi itatu masamba arihanganye cyangwa araje afata sene ahita agiye hose yari ahandi ntabwo byari byoroshye ntabwo nyuma yo gukora video bavuga ati ibintu byanyu burya biravuna mufatora ibintu byinshi nta n'ubwo ari wari ukuvuga ngo ni ugufi byaramurenze yageze ahantu avuga ngo mwabukoze se ahubwo bukarangira nimba binashoboka ni ukuvuga ngo we yaravuze ati ko mufotora ibintu byinshi gufotora bwo no gufilima wabyita bigufotora yaba ni umufotora ni byinshi bane byinshi bose usukara bwa bwo ngiye mbyo mbona no bukwe nawe byaramurenze okay ibyo ni byose uruhare yagize kugira ngo ino ndirimbo isohoke kandi anayigaragaremo reka tumushimire ntabwo credit twaze umwambura iki credit za mbere nuko igihangana ari cye credit ya kabiri nuko yemeye ko gisubirwamo credit ya gatatu nuko yakigaragayemo credit ya kane nuko uyu munsi agishyigikira abajene agishyigikira abakiri batoya mu muziki waba usanzwe wasekira waba gakondo ndetse na gospel bigaragara ko njyewe credit ye rwose respect mugomba ndayimuhaye kabisa ndamukeje cyane kandi akomeze kugira ibihe byiza akomeze kugira uburame kugira ngo akomeze kwinspira no gufasha abakiri bato cyane natwe by the way turamushimira cyane kabisa ubanze mushimira wowe ku giti cyawe ubwo nanjye ndaza mushimira ikintu kidasanzwe masamba yakoze muri shooting kidasanzwe uzahora umwibukiraho ni iki na kidasanzwe se niki byose ntabwo byari bisanzwe kuko urumva yari gushootinga atasanzwe amenyereye ibyo gushootinga none amplice iminsi myinshi ikindi muri shooting hari ahantu hari gisene turi kumanuka n'abakobwa benshi anzanye anso ankiri unanga urumva muri byagaragaye ko yantanze ubundi mu buzima busanzwe mu bukwe ninde utanga umugeni ninde Musaza w'umuntu urumva amasamba rero niwe wanzanye niwe wantanze irase narayikunze uburyo twatumeze no kuri set uburyo twaririmbaga ibyo byose ntabwo byari bisanzwe nabonaga nyine ibintu byose bishimishije ku buryo ntatoranyamo ngo iki cyangwa iki ariko cyane cyane aho ngaho turi kumanuka anjyanye n'abandi bantu benshi ahandi burasa ni hehe ikindi kintu gitangaje yakoze ni iki yakoze ibintu byinshi ibyo byose biratangaje mahari yakoze ibintu byinshi n'uburyo yaktinze neza yabyinnye neza ibintu byose yabyinnye neza mbese ni indirimbo twakoranye dufite urukundo vibe ubona ko ari ibintu biri real ubona ko ari akazi twese twishimiye kuba twagahuriyemo cyangwa turi kugakora nyine ni ibintu navuga ko byari biri naturel uburyo Marina yitwaye muri video wabibonye gute byo niki umushimira muri kumwe kano kanya mwicaranye wenda we atarazi ko wakibonye ukaba ugishima uburyo yitanze cyane cyane mu kwatinga byari bivunanye cyane uvuge ko n'ikanzu yari yambaye y'ubukwe yari yambaye nk'ibironko 20 mirongo itatu mani cyari kiremereye ntabwo nabashaka kugenda buriya neza
nyine cyari kinini none ndigato kunkira ibiro 100 ingahe eh yemana noneho bakajya kubagira ngo ugenda garuka ngo ugenda ugavuye muri mode ariko agumye ari muri mode nyine tubikore tu so ibyo byarantunguye harukuntu umuntu asubiramo amashusho iyo bakubwiye mu director ngo subiramo kumva ko nyine ebana bikurenze yego ariko yararurwanye kuri mugize aho basanduhije narabikunze amakanzu irakanzu yari bon sibyo cyane kabisa kandi nziza nari umugeni mwiza kabisa kuki mutabivuze muri comment ahubwo ntabwo baratubwira se kuki batabivuze yagombaza barabaye bibaye byari nkabyo narakageni keza sibyo ikiretse bikunze ngo nzanjye mora nambaye kanzu z'ubukwe ikibazo iva arimo kubaza wacyumvise ntabwo batubwiye ariko usibye ko bakibibona bamwe batubwiye ko ari sawa ubiye babiba ari nkabyo bya nyabyo ko batatubwiye ntibase byibuze byibuze uko babibonye ntibiramutse bibaye byaba byiza okay ubundi cyo gihe cyo ngo babitubwire mujye mujya muri comment y'indirimbo urugo ruhire remix ndabizi babonye byaba byiza eh ko bavugira se ndabavugiye nge nabonye ari byiza nge nabonye nari kandi bizanaba rwose kandi nibiba bizaba byiza of course okay hanyuma ego yego atikaisa warahindutse cyane kabisa tugana ku musozo Marina nago ndibwirirwe mubaza cyane ku bijyanye na numuziki we muri The Man ariko ndamubaza igihe project yindi izakurikira ku rugo ruhire remix izagaragarira mu cyumweru kimwe n'igice mpavuze kimwe n'igice nuko nago nda confirma neza hari igihe byaba mu cyumweru kimwe ndaba nayo bahaye okay hanyuma ni single cyangwa ni ni single hanyuma Ivan wowe nyuma y'urugo ruhire yeah uradukubita undi muzigo urimo na Marina cyangwa ndaba ni ngenyine uraburi wenyine yeah. Wow uru dufashe tugira group that is a group hanyuma wenda bona tubaye group byaba byiza eh ngoye so waba witwa nde nge yakomeza akaba Ivan muziki wowe ukaba Marina muziki baby sibya Marina baby Ah. Marina. Okay, group. Ugora dukore group. Eh, turayikoze mu na. Okay, dukoze group. Yeah. Sibyo bashaka gaze. Sanga bikaba Marina Music. Oya. Ego? Marina Music. Kuko Marina. Marina Music. Yeah. Kono bundi event tugiye kurikuraho vuba. Hagumeho muziki gusa. Yeah, Marina Music. Yeah. Marina Music. Yeah. Music. Jari bon ariko nago turi group by the way nago tunabishaka okay hanyuma Ivan ndagira ngo tubwire urukundo bawumva kunda Marina yego hari urukundo bita urukundo rusumba byose hari urukundo rwo gukunda umuntu kubera ko umuharaye narwo ni urukundo rega buriye ugaharara umuntu kubera ko nyine hari icyo umushakaho kumvura mukunze ukanamubeshya kumukunda cyangwa utena kimushakaho ukamuharara gusa yego narwo ni urukundo hakaba urukundo noneho rw'akaramata hakaba n'urukundo rw'igihe urukundo ukunda Marina n'urukundo rumeze gute icyo nasubiza nuko ntabwo ari urw'agahararo kuko tumaranye imyaka ibiri dufitanye ubwo bushuti so ahubwo wenda navuga ko aho ubushuti bwacu bwaje gukomerera ni nyuma yaho twagize amahirwe yo kuba turi in touch. Ya hari ukuntu b'inshuti n'umuntu mutabana bikaba biri bimeze nk'aho nyine yego bisanzwe bitewe na distance muba mufitanye ariko noneho mumaze kuba mwaba muri kumwe mumaranya mushobora kuba mwamarana igihe muri kumwe niho ubushuti buhita bugaragarira ya navuga ko by the way bwanagaragaye kuva mbere kuba inshuti n'umuntu atari hafi yawe mugakomeza mukaba inshuti umwaka umwe imyaka ibiri noneho mwakongera guhura bigahita bifata indi ntera so bivuga ko urukundo mukunda ngiye kuri njye ni urw'agaciro turakomeye ni urw'agaciro Marina urukundo ukunda Ivan muziki ni urukundo rumeze gute wasobanurira gute abadukurikiye bakabyumva nk'uko we asobanuye urukundo gukunda ni urukundo rwiza rw'inshuti nyashuti you know
ndabiza nyarwa ndarabiza inshuti nyarwa urukundo ziba zifitanye ya urukundo mfite iva muziki buriya rero inshuti nyashuti zishobora no kugira ikintu kidasanzwe zimarirana urugero ni nema mushaka ko ninkubaza cyo n'ikibazo udusubirize byibuze yego cyangwa oya urukundo ukunda iva muziki n'urwo inshuti nyashuti ese urukundo umukunda byibuze uba wumva iva agusabye kumubyarira wa mubyarira Ibi ni kimwe abantu reka nkufashe nasabye yego oya then ukashyira ubusobanuro yari itegeko yego yawe nawe yasi itegeko ahubwo nyereka nkufashe wenda mbaza ngo urukundo ukunda iva bibaye ngombwa ko wenda tuvuge umuha kidney sibyo wayimuha ukibaza ibyo ni bya danger my dear friend wayimuha nayimuha ureke ibyo byawe byo kubyara urukundo rwa rw'inshuti nyashuti ukunda iva nawe agukunda amaze kuvuga agusabye ko umubera kopine wumva wabyemera wena nabanza abinsabe nyuma ya kamera uya numve umenye feelings z'ikintu ariko cyakugezeho rero I don't know ubona Marina ari umuko ari gu yawe cyangwa type y'umukobwa wakunda ku buryo wamusaba urukundo icya mbere yatari guye yange nta nubwo ya mbere inshuti wow so ni ibintu bisanzwe taba yari guye yange bise waba inshuti n'umuntu utari guye feeling nta nubwo zanahuza by the easy ari muri type z'abakobwa ushaka gusaba urukundo maybe yeah what Marina wowe ubona Eva ari type y'abasore cyangwa y'umusore ushobora kuba wagira umukope mva mu bitinyo cyangwa sorry ibyo bibazo byawe nge sinshaka kusubiza turi muri ngenda byanze ndabyanze ibibazo bya nyine urukundo abanyarwanda nako basa n'urukundo bari kuvugaho ni rwa rukundo dusanzwe tu yakoze Marina reka nkubaze sikwagira ngo urukundo gukunda nawe uvuga urukundo umukunda kuba nakubaza ngo ubona byibuze ari type urumva icyo kibazo ari ikibazo kibi ikibazo cyinshi cyane kinini cyane uvuga ngo yego mbona ari type oya mbona atari type yanjye sibihagije oya kandi vibe subije umuntu utari type yawe nta nubwo ashobora kumva inshuti mu buzima busanzwe okay ashobora kumva inshuti yawe ashobora kumva inshuti yawe ariko ntabe inshuti yawe iri very close to ku ego iva ni type yawe uyu no come on don't say it like that sibyo don't say it like that kandi man I hate you for that. I love you. Thank you. I love you, man. Yeah, Gani. Reka dusoze gutyo. Ivan nubwo ari inshuti yawe nyashuti, Marina nubwo ari inshuti yawe nyashuti, ariko hari ikibazo umwibazaho. Nawe hari ikibazo akwibazaho. Hanyuma Marina, ufite ikibazo kimwe ugiye kumbariza Ivan. Ivan afite ikibazo kimwe ari bukumbarize. Hanyuma ni muranyiza mushimira abari badukurikiye, munabasezere. Nine kuri nta kibazo mfite. Ikibazo mfite se burani iki? Nacyo. Nukuri ntacyo. Ndaribye ntacyo. Nabasi gira icyo mubwira niba nta kibazo mufite. Amba. Ahubwo eka nani bagiye kuvuga kuri Masamba kumushimira. Kabisa. Bridupu. Masamba. Simari na kucyo bunchabiranyije. Uwo mwanya wa Masamba urageraho. Ndaguye ngo niba nta kibazo ufite kuri Eva. Yego niba nta kibazo ufite kuri Eva. Gira icyo umubwira. Nuko tukarara tukavire icyarimwe. Ego nta kibazo ndabifatanya base. Masamba turamushimira cyane ubundi. Narwo vuga ngo ngiye gusa. Ngiye na Eva. Twese sibyo. Turamushimira ko kubona urumva irani ndimba n'ubundi sanswe iri hit kutugira icyizere akavuga ati rwose nimba ndayibahaye musubiremo nubwo ngo ari mubyara we ndayimuhereza uko ashatse ariko ntekereza yuko aba ari mubyara we atizeye ko najya gukora indirimbo ye ari buyikore nabi cyangwa ino ntabwo yayimuha atamwizeye so twarabyishimiye ko yaduha icyo cyizere ikindi akanitanga cyane nawe akahaboneka mu gihe twari tumukeneye ni ibintu byiza mbifatanye ibintu by'agaciro cyane kuko you know it's special so salute ni byiza twarabikunze next time ndabiza zaduhari izindi kabisa
ikindi oh ndashimira Iva ndashimira Iva ndashimira Iva yazanye kino gitekerezo nukuri yarakizanye aracinshiramo ndabikunda yari yavuze ati duko ani mashaka gusubiramo arabimbwira gutya na gutya na gutya na gutya eh numva birarenze so rero iki gitekerezo yazanye akanakimbwira akanabinshiramo nukuri ni ibintu bya danger merci beaucoup Okay. Ikibazo waba ufite kuri Marina cyangwa niba nta kibazo umufite wumva wamubaza akagusubiza kandi akagusubiza akoresheje ukuri gira icyo umubwira niba gihari kimubaze cyo namubaza ntabwo wenda ibyo twabona bazanye twarabibazanyije gusa nanjye reka mushimire nkuko nabivuze ko yitanze kitanga ku rwego rukomeye cyane ko ntabwo byari byoroshe by the way urabizi twese akazi dukorane ariko tuba dufite projet zitandukanye kugira ngo umuntu afate time ye ayishyire kuri projet imwe kuri rwa rwego nyine uba wumva ko atagomba kuba yabura so ibyo bintu ngiye narabikunze cyane kandi merci beaucoup Imana ikomera umugisha ubundi niyo umuntu ari inshuti yawe tuzajya tumenya gushima tukiri bazima umuntu yaragukora ikintu cyiza uzajya uvuga ngo merci ukimufite byarashimishije cyane so Masamba nawe nk'ukabivuze dukwiye ko yaba ari umuntu usanzwe nuba nk'umu legend kuze numva subiramo nk'uko nabivuze ko indirimbo nari nyifiteho amateka akomeye kuri njye nawe ababonye ikiganiro cyanjye nawe ubushize nayivuzeho ko kuri Le Trouva yatumye ngiye nsubira kongera guhura na Masamba twahujwe n'urugo ruhira ugiye aravuye mahanga so mushimire by'umwihariko ubundi nawe mutoza dusigaranye muri famiye bikwiye ko ari n'umuntu wo muri legend nyine nk'uko nabivuze icyizere yatugiriye byarashimishije ko tutamutengushe kuko nawe urabona ko yabyishimiye kuri rwa rwego n'ubu ngubu bikimushimisha nk'uko biri gushimisha abandi bose so nashimira n'Imana cyane yampaye icyo gitekerezo cyo kuyikora nkagisangiza abandi tugakora ikintu cyiza mbese muri rusange gishimisha abanyarwanda mbese n'abarundi nabonye ko byakiriwe ahantu hose zina muntu wese waba usobanukirwa icyo twaririmbye indirimbo yaramunyuze so navuga ko namwe muri kuduhiza imbaraga mwakoze ibikomeye mu minsi mike tumaze iminsi indirimbo iri hanze by'ukuri nimukomereze aho ngaho muri biraduha imbaraga zo gukora tunarushirizaho kubaha ibintu birenze kabisa so Masamba respect aho uri hose kandi Imana ikuzigame tubikire cyane turacyagushaka reka bashimire cyane shimire Marina shimire Iva Music shimire Masamba shimire umuntu wese wakurikiye kino kiganiro kuva tugitangira kugeza dusoje Marina hari ikibazo ntakubajije oya ntacyo ketse mbari cyo bibagiye ubundi Bure hari cyo wibagiye ari cyo ushakumbaza? Ni mba cyo ushakumbaza. Hari kibazo utamusubije? Ni kesha. Utasubije atanyuzwe tu. Eh ni iki? Noneho yago ndi kubona ndi kumureba kamera gahinda. Yago. Yago ngira icyo zo. Wa musubije koko? Ngira ati. Noneho nje ngusabire? Nsabira. Nsabira Iva. Sibyo. Kimumba ubwo kimumbarize bashyaho. Yago byamushimisha kumva ko byibuze. Sibyo. Ndamutse. Nkubwiye ngo dukundane wabyemera nicyo kibazo nicyo zashakaga twarangije gusezera abantu twarangije kubasezera turabasezeye nyine of wabyemera nabyemera ndazana za danje zo muri movie cyangwa sha washaka kubimbaza ubwo niwe washaka kubimbaza cyangwa niwe washaka sobiza twareba iki cyo kinanga cyo giteye ubwo matematiko mine wangwe micro like for real erega bafite amatsiko basi okay abafana wanjye barabizi barankunda bazi n'ibintu nkunda basi nibandebere nabo
no muri comment ibintu bari bumitiremo ibyo ndi bukore murabona uyu musore aramutsambiye ngo dukundane ko nange nisubiyeho bayano biri kuri urugo rwego se yagerahe yego nange ndisubiyeho rero wow you see Man, you're such a nice couple, man. This is your. Okay, thank you. This is your. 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 Oh, yeah. This is your. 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 Okay. Eh, nakomeza ngavuga yego. Wow. You're such a nice couple, man. Thank you. Arasubije? Yasubije. No, no kugira ngo wemere ko asubije anerengeje akantu kavuga ngo abafana baratse bavuze ngo no. We yakomeza gahagarara kuri yes. Yego. Oh. Umva bitaryoshye. Ah, nukuri. Oh. Nakanakwiye. Misangira ma emotion. Nakanakwiye Ivan. Emotion zirafashe di. Okay. Ivan umva nakanakwiye. Agaci. Where? Yago. Karame. Yeah, that's your mother. I'm going to go to the house. By the way. I'm going to go to the house. Eh, nshaka kuvuga no keep it yourself. Ni okay, ni bikuze kuvuga but keep it yourself. Of course, ni sanzure but keep it yourself if I say no. Okay. Reka mbashimire cyane. Beautiful couple. Eh no, yago. We are not couple. No. You know, but please, come. Bari turi kubaza nimba bo batugira nimba by the way. You know the meaning of couple? Couple is two people. Yeah, okay. Yes, two people just you made a couple. No, nuva ngo ubu ngo mwicaye. Are we couple now? Of course. Just nandi mwina zgatu couple. Na urimo. When umva, iyo muri babiri, iyo muri babiri to trips. Muba muri couple. Je ni mukubaganiza, you're already a couple. Mm. Hey. Oh yeah. Beautiful couple. Ivan Muzik and Marina. Yeah, beautiful people. Beautiful people. Beautiful people, Ivan Ziki and Marina. Marina, baby. Marina, baby. Thank you so much for watching. We love you. We love you too. We love you too.